nya ije kunyuranya amaboko ku buzima bwawe uko hari kije gukora ije guhindura amateka ariko se ubundi ra guhindura amateka wowe ubwawe uriyizi cyane ariko hari kigusaba mbere yuko ihindura amateka irashaka ko wezwa irashaka kutungana irashaka kuhindura imico ukagenda nkuko Imana ishaka kugenda haleluya kubera ko yamaze gukizwa kubera ko yamaze kuva mu byaha kubera ko yamaze kwihana uwiteka yitegura kumugira neza kwinjira muri Yesu handi ni ugukizwa iyo umaze gukizwa ukihana winjira muri Yesu haleluya wamara kwinjiramo nta kindi akora uba wemerewe kwinjira ukemererwa gusohoka kwinjira mvuga ni kumwe hari ahantu hari hafunze hari urugi rwawe rufunze wari wabuze ubujye uhinjira ni winjira muri Yesu urabubaha ububasha bwo kubasha kwinjira hahandi wananiwe kwinjira haleluya hari ahantu hari hafungiranye hari aho wari ufungiraniye ni winjira muri Yesu urawa ubasha bwo kubasha kuhasohoka numara kugeramo neza uraza kubona uguri haleluya nawe nuki gusaba kwezwa nuki gusaba kuva mu byaha nuva mu byaha yitegwe kugira neza iyi saho uyu mwanya ndagutangariza amakuru akubwira ngo Imana iri kuvugana nawe humura tuza Imana yitegwe kugira neza Imana yitegwe kurengera ariko iragusaba guhindukira ukava mu byaha kuko kuba uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka Imana ije kunyuranya amaboko hari ukuboko kwari kugufashe ukuboko kubukene Imana irakukwambuye iragwereza ukuboko kwiza utera imbere hari ukuboko kubushomeri Imana irakukwaka iguha ubuzima bwiza Imana itewe kugira neza hari inzira wari urimo itari inzira Reka ngusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana uri hafi na kure amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo ineza y'Imana nibane nawe kandi Imana yivange mu mirimo yose werekejeho amaboko uyu ni umusaraba TV kuri subscribe nimba tarakora subscribe ubone tujye tubana mu biganiro byose dukora umunsi ku munsi kinini ubone ibiganiro byishimiye gerageza ukore subscribe ukore kandi ukore na share kugira ngo ibigano byose byamamare bigere ku bantu bose ndi kumwe n'umukozi w'Imana ntago ari ubwa mbere mumubonye ni nkubwa kabiri aje kuri kamera z'Umusara TV ndashaka gutangira mwakira kandi muha ikaze ku Musara TV uraho neza aho neza amakuru twashimye Imana twishimiye kubana nawe natwishimiye cyane kuko Imana dushoje kugaruka ku Musara TV ubwo duheruka hano twaje gukurikira cyane meruka na telefone mfite nyuma naje kuyibona nza gukurikira cyane nsanga abantu barankurikiye cyane bumvise ibiganiro byacu nabanza ngabasuhuza nkababwira ngo Imana ibahe umugisha kuko badukurikirana buriya watetse ugateka ibiryo ukabura abo bigaburira byakubabaza uri umubyeyi rero kuba barabashije kudukurikirana bakumva icyo Imana ashyize ku mutima nukuri ndishimye cyane niyo mpamvu ubona ngarutse nuko Imana ibyo yamaye nabigejeje kuwo ngo bakubigezaho barabyakira baranyugwa kandi namwe mwarakoze cyane kuduha ikaze n'ubumuka mukiduhereje ikaze rero uyu munsi nabwo nagarutse uyu munsi ubushize wazanye ijambo ariko ryuzuyemo ubuhanuzi Imana yagiye kugira ngo ugeze ku bantu uyu munsi Imana igutumye iki ni ukuvuga ngo iteka ngira ubuhanuzi buri mu ijambo n'ubundi rimwe nigeze gusenga nari ndi gusengera ngo Imana impe impano yo guhanura umuhanuzi umwe arambwira ngo ngewe Imana yafashe umutima wanjye ubuza n'uwayo nago bingora cyane nibimvuna nibinsaba cyane guhanura amagambo yose mvuga n'ubuhanuzi mfite ibihamya by'abantu benshi bajya bayatega amatwi bakambwira ko ari ibigenda bikoreka ni ukuvuga ngo rero ni ubuhanuzi n'ubundi nazanye nk'uko nabuzanye nkunda kuririmba cyane
hari giye mba ndi kugenda ni nk'umukazi ndi mu nzira ngenda nahabwa nk'indirimbo ya ndirimbo nkaza kuyihabwa mu buhanuzi nafata bibiliya nkashakisha amagambo yaba arimo bijyanye n'ubwo buryo neguraho hari umuntu ushobora kutwumva muri kano kanya uvuga ati uriya n'umuhanuzi uhanura imana yakubwiye cyangwa upfa uri munsi wo witegwe ko wahanura nago mvuga ngo buri munsi mba nitegwe ko nahanura na ari giye manura bisanzwe byo bya gihanuzi biba rimwe na rimwe ariko mu buryo bw'ijambo byo ndahanura buri munsi uhanuzi uhanura nubwawe ubuvanye ku mutima cyangwa ubuvuye ku mutima w'Imana tujya ngo twabantu dusobanura no duteza amata nge nitwa Samuel ubushize mbivuga navuze ko navutse mu buryo bw'igitangaza kugenda nago nigeze nkamba kamba mu buzima nibyo Imana ima rero ibiba mu buryo butangaje no kuvuga ngo isaha nshura kujya kumva ngumva hajemo nk'indirimbo ivuga ngo yanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana ibyiherutse kunkorera byankoze ku mutima ikaza nkayiririmba uko nyiririmba nkajya kumva ngumva mwijwi rimbwira ngo bwira abana banjye ko ngiye kunyuranya iki amaboko cyo nashaka kuvuga nubwo utacyisubije neza ko nagenda subijwe nasha ari abantu abanoze tugera duhura nabo batandukanye aho bati tugeze mu isaha yo guhanura ukavuga ejo muzaze saa 3 ni isaha yo guhanura yo kwakira ibitangazo kibaza tubuhanuza yo guhanura ni uhanura ni cyane Imana imuha ubuhanuzi ariko cyo numvise cyo nuko uhanura ari uko Imana ikubwiye ngo vuga iki ngiki manura ari uko Imana imbwiye ariko cyane cyane manurira mu ijambo ariko n'ubuhanuzi wuje nago bikunda kuza naza kubivuga abanzi manura bakavuga ngo nabeshye ngo simanura ndahanura ariko ni rimwe na rimwe mu ijambo ho ni buri munsi buruko Imana ima ijambo irima nk'ubuhanuzi urakoze cyane Samuel ndumva dushaka gutinda ahubwo reka nguhe mikoro usenga Imana ubundi ukomeze kumwuka w'Imana yaguhaye kutugaburira ndagushimye Uwiteka Imana nyiringabo Imana yera kandi Imana ikiranuka Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera Imana ihindura amateka y'abantu bagatangara rero uyu mwanya isaha tuje kuvuga ijambo ryawe tugarutse kuri kamera mu Musaraba TV reka rero nyiringabo wigaragaze witamure nk'Imana wihishure uko wigaragarije ubwoko bwawe n'uyu munsi ubiyereke kandi nanyu nkoreshe nk'igikoresho cyawe bisabye neza Imana data n'umwana w'umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo tukoze amen Yesu ashimwe cyane bene data nshuti z'umusaraba ni Samuel abayisenga ugarutse imbere yanyu ndevangeliste ndumukozi w'Imana Imana rero yongeye iranuma yampaye ijambo simvuze ngo yanumye yampaye ijambo ryo kuvuga kandi ririmo ubutumwa bwanyu ririmo message zitandukanye ariko iri jambo riravuga ngo Imana ije kunyuranya amaboko ushobora kubyumva gucyo bikakuyobera ariko nibikuyobere nuko Imana yamamagaye nukuvuga ngo ubujyanyonya amaboko no buryo bw'igitangaza no ijari hari ukuboko kwari kugufashe isaha kugiye kukurekura Imana iguhereza ukundi kuboko warufashwe n'ukuboko kubi ugiye gufatwa n'ukuboko kwiza reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo twumve icyo ijambo ritubwira itangiriro 48:13 aravuga ngo Yosefu abajyana bombi arabamwegereza afatisha Efurayimu ukuboko kwe kw'iburyo amwegereza ukuboko kw'ibumoso kwa Isirayeli afatisha Manase ukuboko kwe kw'ibumoso amwegereza ukuboko kwa Isirayeli kw'iburyo Isirayeli arambura ukuboko kwe kw'iburyo arambika ikiganza cyako ku mutwe wa Efurayimu umuhererezi arambika ikiganza cye cy'ibumoso ku mutwe wa Manase anyuranya amaboko ye abizi ko Manase ari we wari imfura ame anyuranya amaboko yarazi ko Manase ari we mfura ahangaha Yosefu azana abana be bombi aba bana be bombi bibiliya itubwira harimo Manase na Efurayimu
Manase na Efraimu bari abana ba Yosefu noneho rero igihe se yari amaze gusaza ageze igihe agiye gutanga umurage cyakuraga nuko amusaba kumuzanira abana be bombi suko Yosefu atarasanzwe yaramweretse abana Yakobo yarasanzwe abazi ariko igihe cyo kuraga kigeze aramubwira ngo arabamuzanire arabazana bombi abageze imbere ye akimara kubazana afata ukuboko kw'ibumoso k'umwana umwe aguhereza Yakobo ukundi nako aragufata arakumuhereza ukuboko kumwe kwari kwa Efraimu ukundi kwari kwa Manase arangije kuba muhereza uko yakamuhereje amaboko kubarangije afata ya maboko yabo arayanyuranya haleluya Yosefu aramubaza ati kubera iki ukoze ibi ngibi aramusubiza ngo nago nibeshe haleluya Imana rero yitegwe kugira neza Imana yitegwe kurengera Imana yitegwe kugira neza Yosefu arangije arabazana bombi kuko nk'abantu bari bateguye yuko umukuru ari ugomba kuba umutware ariko Imana yo yari yarebye ibona ko hagati ya Manase na Efraimu bigomba kunyuranya yuko uko nk'umuntu yatekereje uko babikoze nk'abantu Imana yibikora nk'Imana irangije iranyuranya ndashaka kukubwira ngo uyu munsi isaha uyu munota ikintu Imana ije gukora ku buzima bwawe Imana ije kunyuranya amaboko wambwira ngo iranyuranya ute hari ukuboko kwari kugufashe ukuboko kwari kugufashe aka kanya isaha kwari ukuboko se kubi Imana igiye kuzana ukuboko kwiza ukuboko guturutse kuri yo Imana igiye kunyuranya amaboko ku buzima bwawe haleluya arangije Yakobo Israeli anyuranya amaboko y'aba bana ukuboko bari bamuhereje ukw'ibumoso afata ukw'iburyo anyuranya amaboko ya Efraimu haleluya na Manase haleluya ikimbo Manase yararimo hahise hajyamo Efraimu Imana itegura Efraimu itegura Manase nk'uko baje ari babiri ariko Imana irangije yari izimu wo igomba gutoranya kubera ko itoranya nk'Imana nago Imana itoranya nk'abantu twebwe abantu dutoranya nabi dushobora guhitamo nk'abantu dushobora gupanga tukavuga ngo uyu nguyu ni ushoboye ariko Imana yo yareba igasanga ngo tuvuze ko ashoboye atari ushoboye ahubwo wa wundi twavuga udashoboye akaba ari we Imana ishoboza niyo mpamvu Imana aka kanya ije kunyura nyamaboko ku buzima bwawe uko hari ikije gukora ije guhindura amateka ariko se ubundi guhindura amateka wowe ubwawe uriyizi cyane ariko hari ikigusaba mbere yuko ihindura amateka irashaka ko wezwa irashaka kutungana irashaka kuhindura imico ukagenda nk'uko Imana ishaka kugenda haleluya nkunda kubivuga iteka Yosuwa 3:5 aravuga ngo Maze Yosuwa abwira abantu ati haleluya ati mwiyeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe iteka muzajya mwumva mbabwira ko mugomba kwezwa kuko nzi yuko iyi Imana ije gukora irabanza ikareba mu mutima ikareba umutima uciye bugufi umutima umenetse wa wundi Dawidi yavuze ngo umutima umenetse mana ntuzawusuzugura Imana irashaka ko wezwa irashaka kuhinduka irashaka kuva mu byaha irashaka kuva mu matiku irashaka kuva mu magambo irashaka kuva mu bugambanyi irashaka kuva mu byo wibwira bidatunganye Imana iragukeneye niyo mpamvu kanya ije kunyuranya amaboko ukuboko kwari kugufashe ukuboko kw'ibyaha irashaka kukurekura ugafata ukuboko gukiranuka Imana iragukeneye ukuboko kw'amagambo Imana irashaka kukurekura ugatangira ukavuga iki gushakaho kuko Imana iragukeneye kandi iragushaka uyu mwanya rero mbere yuko inyuranya amaboko banza uhindukire nuko Yesaya Imana iramubwira igiye kumutuma arangije igiye kumutuma imukora ku maso imwereka iyerekwa abyizi yerekwa abona abamalayika amaze kubabona agira ubwoba cyane bitewe n'uko yari umunyaminwa yanduye arangije aravuga ngo ngushije ishyano kubera ko ndi umunyaminwa yanduye arangije kuvuga ngo nguko aca bugufi amaze guca bugufi ngo nuko malayika afata ikara yakuje urugarama haleluya ku gicaniro arangije arimukoza ku munwa arangije aramubwira ngo
iri gukoze ku munwa gukiranirwa kwa gukuweho Yesaya yaramaze guca bugufi yaramaze kugaragaza Imana yuko mutima wiwe umenetse haleluya yemera gutumwa ariko yabanje guca bugufi ikajya yemukoze ku munwa hari impamvu bene data mubona abantu birirwa bavuga amagambo atari meza birirwa basebanya birirwa bavuga ibidatunganye nuko ikahita abakoza ku munwa ariko Imana niba koze ikara ku munwa irabatuma kandi baragenda neza ikibazo abantu dufite turashaka kugenda Imana itabanje kudutwika itabanje gukoze ikara ku munwa Yesaya nago yigeze yemerera Imana yuko imutuma itabanje kumukoza ikara ku munwa imaze kuri mukoza ku munwa nukarangije amubaza ngo ninde watugendera Yesaya arasubiza ati nije bari gutuma yemera gutumwa n'Imana ariko yabanje kwezwa ndashaka kukubwira ngo wowe nkurikira gakanya wowe uri kunyumva gakanya ukurikiye Umusaraba TV uyu mwanya isaha ndagutangariza amakuru akubwira ko Imana yashaka ko wezwa yashaka kuva mu byaha dore kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka mwene data Imana yashaka yuko uva mu Ndashaka guhindukira numara guhindukira iraza gukoresha Dawidi arabivuga neza aravuga ngo nabaho sindabona umukiranutsi yishwe n'inzara ngo cyangwa se urubyaro rwe rusabirize Imana iragukeneye irashaka gukiranuka ndukore haleluya Yohani 19 hakatubwira ngo haleluya ngo nigerembo umuntu ninjira muri nge azakizwa azinjira soke kandi azabona uguri kubera ko yamaze gukizwa kubera ko yamaze kuva mu byaha kubera ko yamaze kwihana Uwiteka yitegura kumugira neza kwinjira muri Yesu n'ahandi n'ugukizwa iyo umaze gukizwa ukihana winjira muri Yesu haleluya Haleluya wamara kwinjiramo na kinda kora uba wemerewe kwinjira ukemererwa gusohoka kwinjira mvuga ni kumwe hari ahantu hari hafunze hari urugi rwa rufunze wari wabuze ubujyo hinjira ni winjira muri Yesu urabubaha ububasha bwo kubasha kwinjira hahandu wananiwe kwinjira haleluya hari ahantu hari hafungiranye hari aho wari ufungiraniye ni winjira muri Yesu urawa ububasha bwo kubasha kuhasohoka numara kugeramo neza uraza kubona uguri haleluya abantu muzuguri uguri nshatse kuvuga bamwe babyita ifamu abandi bakabyita inzuri ariko gakanya nugera muri Yesu hari ibintu birasobanuka hari ibyari byanze biremera ariko iki gusaba ni kimwe iragusaba kwezwa iragusaba kuva mu byaha iragusaba guhindukira Imana iragukeneye iragushaka uyu mwanya isaha haleluya ngo ni ngerembo umuntu ninjira muri ngazakizwa ngazinjira stoke kandi azabona uguri kugira ngo ubone uguri nuko usabwa gukizwa nuko usabwa kuva mu byaha numara kuva mu byaha ugahindukira umvuka ijambo ryatubwiye ngo nuko Yosefu ngabazana bombi amaze kubazana bombi ngabageza imbere ya se haleluya ngisara Ije anyuranya amaboko nashaka kukubwira ngo hari ukuboko kubi kwari kugufashe isaha niwihana nuhindukira Imana yiteguye guhindura amateka y'ubuzima bwawe Imana yiteguye kukugira neza kuko Imana iragukeneye kandi Imana iragushaka hindukira uve mu byaha va mu byo wibwira va mu byo wikoresha hari icyo Imana igushakaho hari icyo ishaka gukoresha wowe nkurikira gakanya ndakubwiye ngo va mu byaha va mu byo wibwira ha ati ni kerembo injira mu irembo irembo narindi ni Kristo haleluya ngazinjira soke kandi azabona uguri Imana ije kunyuranya amaboko ku buzima bwawe ariko se witwaye ute wifashe ute nago Imana izanyuranya amaboko ndashaka kukubwira ngo nge wabayisenga Samuel uri kuvugana nawe Imana kugira kuvugane nawe kugira kwane nawe nuko igusaba kwezwa nuko igusaba kuva mu byaha nuva mu byaha yitewe kugira neza iyi saha uyu mwanya ndagutangariza amakuru akubwira ngo Imana iri kuvugana nawe humura tuza Imana yitewe kugira neza Imana yitewe kurengera ariko iragusaba guhindukira ukava mu byaha kubwo kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka Imana ije kunyuranya amaboko hari ukuboko kwari kugufashe ukuboko k'ubukene Imana irakukwambuye iraguhereza ukuboko kwiza utera imbere
imbere hari ukuboko kubushomeri imana yakukwaka iguha ubuzima bwiza imana yiteguye kugira neza hari inzira warurimo itari inzira nziza imana igiye kunyuranya amaboko inzira warurimo mbi irahinduka ariko ikigusaba iragusaba kubanza kwezwa iragusaba kubanza gukizwa waruri mu magambo hindukira uve mu magambo va mu byo wibwira va mu gusebanya hindukira Yesu araguhamagaye aragukeneye aka kanya imana ije kunyuranya amaboko uko waruteye ahari kurira kwararira umuntu ariko bwaca mu gitondo imundu zikavuga ahari warubabaye ejo wakishima warurwaye mu gitondo wakira isaha rero ikimana igusaba injira muri Yesu va mu byaha va mu gusebanya va mu magambo va mu bugambanyi va mu businzi va mu busambanyi va mu byo wibwira bidatunganye kugiranga kugire neza uko yiteye kugira neza haleluya imana ije kunyuranya amaboko uko kuko kwibyaha kwari kugufashe imana iragukuraho nuramuka wemeye urahinduka umukiranutsi nta kintu cyazanye Yesu nukugiranga turokore nukugiranga dukize ndagutangariza amakuru akubwira wowe wumva urwaye wowe wumva unaniwe wowe wumva urushye uyu mwanya isaha Yesu yitewe kugukiza urwaye kanseri uyu mwanya yitewe kwishiririza urwaye munda uyu mwanya yitewe kugukiza ufite ikibazo gikomeye yitewe kugukiza ariko ndakubwira ngo va mu byaha va mu byo wibwira va mu ngeso mbi va mu bugambanyi va mu matiku va mu byangwa n'Uwiteka ugendere mu nzira ikwiye ndagutangariza icyuri cyo cyose waba uri umukristo waba waraguye byuka imana iragukeneye niba udakijijwe ahuraho ngaho rambura ikiganza usaba imana imbabazi imana irakubabarira imana yiteguye kujya neza vuga ijambo rimwe gusa uvuga ati mbabarira ndi umunyabyaha nemeye guhinduka nemeye kuva mu byaha nemeye gukizwa uhere aka kanya ndagusenze ndasenze mu izina rya Yesu ndategetse imbaraga zari zigufashe zikurekure niba wemeye gukizwa niba wemeye kuva mu byaha uhere aka kanya mu butware mabwa mu bubasha mabwa ndasenze mu izina rya Yesu akira agakiza akira kubohoka akira kugirirwa neza n'Imana Imana yiteguye kukugirira ibambe yiteguye kukubohora ariko ikigusaba ni kimwe ni ugukizwa ni ukuva mu byaha waraguye Imana iragukeneye garuka mu murongo garuka mu murongo wowe wasebanyaga wavugaga ibyangwa n'Uwiteka wowe wishyiragamo bagenzi bawe hari ibintu bidakwiye kuturanga na Mukristo ukwiye kurangwa no gusebanya ahubwo agomba kurangwa n'urukundo uyu mwanya isaha hari imirimo ya kamere abagatiya barabitubwira ko hari imirimo ya kamere hakaba n'imbuto z'umwuka ntabwo Imana igushaka muri kamere ahubwo iragushaka mu rukundo iragushaka ko uba mu mwuka irashaka kuba inzu y'umwuka wera Petero abivuga neza ngo mwubakwe nk'amabuye mazima mube inzu y'umwuka w'Imana Imana irashaka ko mugaruka nimugaruke mu murongo mwebwe mwatanye mwebwe mwayobye aka kanya Imana iragusaba kugaruka igusaba kugaruka mu murongo hari ukuboko kwari kugufashe uko kuboko kw'ibyaha ni kukurekure ukuboko kw'Imana kugufate ukuboko kw'ibibi ni kukurekure ukuboko kw'ibyiza kugufate uyu mwanya isaha ndagutangariza amakuru akubwira ngo hari ukuboko kw'Imana kurambuye imbere yawe kurarambuye kwiteguye kukwakira ukuboko kwa Yesu kurarambuye ikiganza cya Yesu kirarambuye hindukira uve mu byaha yiteguye kujya neza dore agutegeye amaboko rambura ikiganza cyawe akwakira gufate agukomeze kurambura ikiganza nakundi n'ukwihana ugahindukira ukava mu byaha yitewe kugira neza Imana amahoro ibaho umugisha haleluya nababwiraga yuko Imana ije kunyuranya amaboko uri umushumba waraguye garuka mu murongo uri umuvuga butumwa waraguye garuka mu murongo reka gusebanya reka kuvuga ibyangwa n'Uwiteka hindukira uve mu byaha ndagutangariza amakuru akubwira ngo Imana iragukeneye Imana iragushaka va mu byo wibwira va mu ngeso mbi va mu bugambanyi va mu gusebanya nta kindi dushinzwe icyo twahamagariwe iyo tubonye ikibazo ku bandi turabahugura byakanga tugasenga Imana igahindura amateka rero turasenze turasenga Imana ikagira ikikora niyo mpamvu musabye wowe nkurikira aka kanya uri umuvugabutumwa uri umwinginzi uri umupastor
amahoro uri umuhanuzi mureke gusebanya ahubwo musenge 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 kugira ngo Imana ihindure amateka haleluya nakubwiraga ngo ubwo kuboko kwari kugufashe ni kukurekure ukuboko kw'Imana kugufate ukuboko kw'ikibi kwari kugufashe ni kukurekure ukuboko kwiza kw'Imana kugufate wowe warugwaye uko kuboko kw'indwara ni kukurekure ukuboko gukiza kugufate izina rya Yesu Kristo data ndahamya nashidikanya yuko abana babumvishe basange data ubasure abakurikiye cano bose aho bari abari mu gihugu cy'u Rwanda abari muri Amerika abari mu Faransa abari muri Asia abari data mu migabane itandukanye abo bose ndabasengeye kugira ngo imbaraga zawe zibagereho mu izina rya Yesu Kristo data gira icyo ukora data hindura amateka y'ubuzima bwa benshi ukuri Imana yumva ukuri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera urakoze ko hari icyo uje gukora urakoze kuze guhindura amateka urakoze kuze gutanga agakiza urakoze kuje kubohora urakoze kuje kubatura urakoze kuje kuzahura ubwoko bw'Imana urakoze data ko hari abari baguye bagiye kugaruka Mana ndagushimiye urakoze Yesu Kristo reka dusenge wowe wumva isengesho wowe wumva iki kiganiro wowe wumva ubutumwa wowe wumva ishi message zamuri ikiganza huri aho ubasha gupfukama nupfukame niba ubasha kuvuga uvuge vuga ati mwami Yesu ngarutse mu murongo wawe wongere umbe hafi unyiteho ungirire ibambe ungarukeho wongere unkoreshe Imana irakugirira neza reka dusenge Imana Data ndagushimiye urera kandi urakiranuka uri Imana uri data twese mwiza hindukirira ugire icyo ukora ku bwoko bwawe mu izina ryawe Yesu Kristo hindukirira abana bawe wongere ubagarukeho abemeye gukizwa bagaruke urakoze data mu izina rya Yesu Kristo amen reka dusenge dusenge muri rusange ariko mbere yuko nsenga ndashoje reka mvuge nimero yanjye kugira ngo nkomeze nsenga tubashe kurekera hangaha ubona sengeraga mbere nuwari wemeye guhinduka kava mu byaha ubu rero tugiye gusenga isengesho rireba buri umwe wese ariko mbere yuko nsenga ndabanza mvuge nimero yanjye nimero wanshakaho wamboneraho ni 0 7 23 40 3 0 7 23 40 3 reka dusenge data ndagushimiye kandi uratanduka uri Imana nkuru uri rubasha uri Jehova Jire uri Jehova Rafa uri El Shaddai uri Adonai oh haleluya litayabole yabashatayo mana kora nk'Imana rengera abana bawe kuko wera kandi ukiranuka uyu mwanya isaha nabwiraga abana bawe yuko uje kunyuranya amaboko kubaremera kwihana kubaremera guhindukira kubaremera kuva mu byaha ndasenze rero nzamuye ikiganza imbere yawe ushigikirije ijambo uhindura amateka benshi abagwayo bakize abagifite ibibazo ubatabara ubarengere wigaragaze nk'Imana kandi ndasenze uhereze umugisha data nepo nkuko muhaye iyi cano umwongerera umugisha kuko yemeye kumbwira nkavuga ijambo ryawe nkavuga icyo washyize ku mutima ndetse n'abankurikiye aka kanya n'abankurikiye mu gihe cyashize aba bose umugisha yabawubone uhindura amateka data nyine ingabo bimenyekane ko ari wowe Mana bimenyekane ko wamamagaye bimenyekane kuba muri jye bimenyekane kunkoresha ndasenza aka kanya ubuzima bwa benshi reka buhinduke abari bagwaye reka abakire abari barushye reka baruhuke abari bafite imvune zo mu mutima reka baruhuke uhere aka kanya abakomerekejwe n'abavugabutumwa abakomerekejwe n'abahanuzi abakomerekejwe n'abapastoro ndasenze ngo data mwuka wawe wera n'abasura aho bari yomora imitima yabo uhere aka kanya tuzabona amashimwe bavuga ko wabomoye tuzabona amakomanteri agaragaza ko hari icyo uri gukora urakoze kuri Imana bagusenga ndagushimiye data urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu wakoze amen mane ho mugisha